Mwese urumva ibintu mubwiye atari byo? Ben, ibyo ariko ntabwo byo mu mwanya. Umwanya ndawuguha ahubwo we nuko ushaka buri kanya tuvugane kandi urabizi n'ibyakunda n'amashuti mba ndimo. Ako be, ukabura n'umwanya wo guhamagara umuntu cyangwa kumwandikira message? Yego pe, nabikore ku ngese sinaguhamagara tutari buvugane birambuye. Berega njye nta kibazo, mba nshaka kumva ijwi ryawe gusaba bihagije. Ako uzi ko bitewe n'ibintu mba ndimo, no kubona umwanya wo kugutekereza nabibona. Sure. Wapizari Bragan hose mba ndimo nkutekerezaho. Eh, kamfe kubyizera. Kuki ufase wabyizeye ko ari byo? Oya, kuba ari byo simbishidikanya be. Narengize ngushidikanya ku rukundo ngukunda. Wapi be, ntabwo mbishidikanya, ariko nukomeza kujya utamagara nzagera aho ngaho mbone ko nta kiduza. Ikiduza kiri mu mutima ntabwo kiba mu matwi. Ako pisa reka nkubwire. Iyo uhamagaye n'umuntu basi ubona ko namwitayeho. Ok, sawa basi musezeranyije ko nzajya nkuhamagara. Yego. Ni ukuri pe. Sawa nzabibona. Mwese ya gahunda bebe. Yese bebe. Bebe ntabwo uzi gahunda twari dufitanye umunsi saa sita? Iyihera. Eh, yo kuziwanya ukanyerekana. Bebe nawe ubu wari wabyibagiwe. Byari binciyeho gato, urumva nabyibagirwa. Nari kukwicira umbwira ko wabyibagiwe. Anyway, reka nanjye kwitunganya saa sita ubwo nizigera urayituza. Sawa nanjye reka njye gukaraba. Sawa ubanguke. Nta kibazo ndagukunda cyane. Nanjye bebe. Hello? Yego baby. Nahageze. Injira nta kibazo nanjye ndi muri salon. Sawa nta kibazo. Yo shauri guhumura. Ako be. Uziko nurutse hari andi kumva umumuro. Yego. Nanjye nasa n'umva. Uri kuza. Mu gikabyo none sine ndi mu rugo. Ariye bose. Okay. Karibu rero mu rugo. Eh, urakoze cyane be. Gususanzira maranagiye gato ariko arahita agaruka. Eh, nta kibazo. Ubwo ubishatse kuva kuri hano wenyine? Oya, nabasaza banjye babiri abandi nigeze kukubwira. Eh, okay. Sazangiye tukanyaxo. Amakuru nyagiso. Kanyaga ubuzima ni nyaxo sinyagiso. Aki ibi biba byarigiye. It was at this moment. Nyaxo ni ukwibeshya. Si ukwibeshya ubwo ni guha umenya afite. Ngaho bivuge neza twumve. Ako bebe ivuga nyaxo. Nyagiso. Choreda ntakubwira. Nyagiso. Jagiso. Nawe unyumvire. Nanjye nabishobora. Yego muvuzi we, avutiye iry'ururimi. Reka bebe ubundi bireke. Ubundi se hari igihembo kibirimo? Nibyo byose se. Aha, baragutabaye. Nyaxo, rero uyu niwe muhungu dukundana. Eeeh, iyi niyo nkandagira bitabo yiteretesha asisita. Nkandagira bitabo se ubisomye hehe? Si nk'ibyo byose se. Ariko uyu musaza wawe nimumureba neza muzasanga afite akabazo. Ngo se mfite akabazo uvuga Nyagiso yaba ameze ate? Ah, ibyo mubireke mwese. Nyaxo wazaniye umushyitsi se icyo kunywa. Sawa sisita. Nese ko wagiye nakubwiye icyo nzanira? Samaze se singaye? Navuye mu rugo nyanyweye. Wandi nyine. Ngese ndi ifi? Yareke nyinywe. Ako nyakso urarwaye ubwo nuko wakira umushyitsi. Sista nese arivugisha ngo amazi yayanyweye ubutuzi tungana gutya byamunanira kutumara. Niba atayashaka se wamuhaye icyo ashaka. Hari ubwo ari amafaranga yawe. Saa yanjye ariko nawe umuryango wanjye. Bebi bakuzanira iki? Sheri njye namaze kurakara ndumva nta n'ikintu nyishaka. Oya sheri ihangane pe. Mubwira kuzanira ahubwo. Nanzanire byeri. Aho zubirayi nako toka shitani. Hano turi abadive. Nyakso genza niyo byeri. Byeri inzoga? Oya ni ji, inzoga nyine.
Sisi tichichinja marero ni wiyabja kwa enje mjacho. Jenu zane ibizumu sisa gutumi. Kandi konje. Frigo seni yasu. Hey! Siku chimusaza wa suzuguru. Be nibisanzwe ni kwa meza ariko mwihorera ubwo mari nakibazo. Nje rwose nari nangiye kurakana. Nibisanzwe ni kwa meze. Be nabundi angane rwose no karakari se subiye. Ya rwose musanzwe waba ari maramura mu. Yega basaza biki gyasigaye badufurira ni na furira ashitse bari kanga. Tizima suko mukunda se be. Nakunde. Kayangane. Byagenda gese. Shabe byagenda. Ni rwose neze neza ngo muri mudo. Oya se buziva mu yisubire. Turasina ndakongera inde. What? Nakusosha guheza umushitsi byariye. Nabishora ariko mubyici. Wapi imuhe yose? Mese ubwo ngugo. Ah, muhe byumwa. Sa ubwo nyine mukaya natangira kugukubita yasinze n'uvuge ngo sinakubwiye. Nkubite ndese byari imwe ya gusindisha. Kiretse ari amazi uri kunywa ni gutasinda. Ndagucunga, usinda nkupakira nkujyana hanze. Nukuri musaza wawe yarasaze. Sabwire nyo kamvuze. Ako nyakso. Oya mwihore naribi. Baby funga na sindereza ngotsi. What? Eh, Sasha. Eh, ni wari wigize ndigabo? None amaze gusuntanye kurya mu neza. Sister sire nabi kubwiye. Kusha. Nyakso. Yarari gufunga na se yewe. It was at this moment he knew. He dumb. Bro, yihangane nyine. Nahise umwana w'Imana bamwishye bamuzize ubusa. Na score ni mwishye yayo gusa. Ako nyakso no bwara yazi. Nawe ndebere, n'urugo rya mutunze mu nzu. Ako ni gaga mukaye ntawo yagivuga ibintu urasubiramo. Nabisubira muse wasugabuye. Ako nyakso urabizi, mubone mu cyumba cyawe. Ngende ubwire muri munawo wari wuzajya yakira umushyitsi. Petit frère. Singunda gusubira muri abizi. Sawa. Wagiye ese, wicunge kuri sister wanje. Genda se. Kira gitsore kiwanyu wagira ngo ni ikiga kigo. Yangana. Hewe nago ni kuno kimi nami ne mu hano mu. Yangana ndabukanda bas. Ah, petit frère, mes utes. Wa kwanu iyo mifundi ya urabo ni zwari tarenze. Fucking Jesus is Lord. Petit frère, meze neza. Maze kurengura kumagiraho. Gute se petit. Urabona ndi umwana se? Ase wa mungana urwana rufite igitwe kingana gutya yawe. Urutwo se ni nyoko wari umwana. Ayiva nawe uratangiye. Ndarengana. Naringize ngo. Ayiva niwe n'umwana mwiza. Nabibonye. Sureba Ayiva niwe nani kintu abayitayeho ni umunyamahoro. Ariko wa mugana. Urata hehera kubera kurugo rwawe warugize akabari. Ivan wasaze none so urebye neza ubundi urabona rutabaye akabari. Akabari guteze ahubwo waburaga imiziki kugira ngo biba akabyiniro. Ivan uyu ni umuhungu twigana tuba turi gusobanurirana. Musobanurirana iki? Shimi kugira ngo wumve shimi bisaba kunyura mu gusoma na se. Ok Ivan twumvikanye nta gikino njya kubwira mama ndakugurira bombo. Zingahe? Ebyiri. Ebyiri se nduruyinja. Okay, ishashi yazo. Sawa. Ahubwo ni marino byeri ure tujya kunzanira indi ugure na bombo zawe. Hey! Shamra mofu, uri kwirya mu biki hano?
Reka nyimwe mu mahoro nyine. Maramu, usko na mahoro y'umunyabyasa. Umunyabyaha ninde se? Ninjiri kunywa inzoga, ni wowe. Okay, ngaho ndeka. Sorry bro, nayo suba mwishe bamuzize ubusa kandi ari umwana w'Imana. Nasukore mwishusho yayo. Asi ayiva ngo bane mu cyumba gende ubwe nyaxo ari usa hano. Sheri ndaje ngende mu ndino myenda nze mangane n'abahungu. Magaya kakaya kambwira ngo mite nkuru pinzu nago yazi ko dufite umushyitsi ko nari birekana uba umubyeyi nakundi You will move out of this house. Musa, na Yesu yishwe azira ubusa kandi ari umwana w'Imana. Mama nawe, usarabona koza inkweto no gutunganya muri saro bitere ubangamira umushitsi pe. Ariko nakunda, nasuzugura umubyeyi se. Bro, susko n'umwana w'Imana bamuhitanye se. Bro, ihangane. N'umwana w'Imana bamwisha azira ubusa. Natwe horomye ngo shreya gusa. Mvana gwambone pwisa. What? Baby pwisa ninje.